mu bintu mwiga muziga n'ikinyabupfura kuko nta kuntu wafata umuntu ungana nanjye urayishya gutya urumva ufite ubwanwa nk'ubu ngubu we nimurangiza mugire mute. Oh my God. Ariko brother narindushye pega urugendo. Reka nanjye mba nayibonye mushiki wanjye niyo mpamvu avuze ngo turuhuke. Se brother ndibutse naribagirwa ko mbye ngo ari ibintu uri buze kumbwira ibyo bintu ni ibihe. Burya nabikubwiye ryari? Twaje tuvuye muri salon de coiffure ntabwo ari ibintu bamwe ngo uraza kumbwira. Se kumbe. Iyo twagiye turi muri salon aramaniga n'ubwishije kuvuga ngo uri mwiza. Reka. Mbe tumareye mvuga ati tubiganireho. Hanyuma se tukabiganira iki? Sasa rero nabyiyumviye kandi ngabwe mbibona ko uri mwiza. Ubwo byatumye numva uzagukosha ibya mirenge. Takoza brother byo ntibivuze. Umusore uzareta agomba kuba afite imodoka, afite inzu nziza mu mujyi, afite abasekirite ku gipangu ku buryo iwanjye azaba hari sekirite hagije. Abaye atari ibyo ngo ntacyo tuzaba. Ubwo sister nanjye nuko mbishaka. Nibyo byifuzo byanjye niko rwose kuma mbishaka. Ubwo ndumva n'izuba rinyishereka tugende nyine nanahutse. Nizere ko mutwemeranyije ari uko bimeze. Azagutereka zakugomba kuba afite ibyo bintu. Mu bintu mwiga muziga n'ikinyabupfura kuko nta kuntu wafata umuntu ungana nanjye urayishya gutya urumva ufite ubwanwa nk'ubu ngubu we nimurangiza mugire mute. Turimbwa se mutwihangane ntago ari agasuzuguro kuko ntituzi amazina yayo ahubwo se nijoro ko twaherutse turi kumwe muri salon de coiffure byaje kurangira mugiye ko twabashatse tukababura. Mwadushatse mwatubura ko muvuze se ko mutatuzi mwadushakiraga iki? Si nk'ibyo byose se uvuze ko utatuzi kandi ngo nijoro kwa turi kumwe. Niwibuka ba batipe bakubajije muri salon de coiffure ngo ni mushiki wawe. Se kumbe ni mwebwa to ntago barana bayoba Denis ubu mwambaye gutya kareka uraba bayaje sister umvisha byo nakubwiraga abo ntago nakubeshaga ni mama y'Imana yamba mafite amatwi yumva sha to dore ngabo bisaba ngaho bya bindi byose twavuze barabyuze cyane rwose turabyujuje ubu so iyo tureba amaso nago nanga ko wigirana jyu ubwo suza ari ibiki bakubaje ubwo so nago byumva ibisabwa kugira umuntu aba yaba umugabo hari ikintu suretse ama uburundi byo bijya mbere bese Sundi bro urabona no batipe bari serie saba kuturira umwanya Sundi bro muri serie turi serie da kose mukambaze ufite inzu cyahoya ufite imodoka reka reka utuye mu mujyi ukomeye mu gihugu nawe pe ukora iki kandi ngo none ngo banywa muri serie reka mbaze wowe nikoze shaka yongeye kubaza umuntu rero hari ibintu bibanza kumfata kuko mba nzi kuri kumbeshya icyambere cyo ufite inzu oya ufite imodoka oya nayo utuye mu mujyi ukomeye mu Rwanda naho pe aho imvura no kuri kwimana imbwa zigendera ngagusa nange imbwa nkahura nazo ungira ati nimbwa ibicucu cyane ahubwo na nabi imbwa ni so wasize umusangira ndo basoma no musakwisano ngo basangiraga isosi bisusa bari basomye kwa soso yasa nk'usoka sona kamusuka isosi usena mu maso agasara gasezo isura yigasanga kagasimba bita gasurira gusa se umunsi ungazasangira insenda n'isana cyangwa asangira sondori na saso urumva ngo turimbwa urarinda umbaza se ngo nta modoka mfite je modoka ndayifite ariko yibera muri Amerika urambaza ngo nuye muye mujyi wo mu Rwanda uretse ko manaje gusura inshuti n'abavandimwe hano mu Rwanda inzu yangira hari muri Amerika none se urumva izo imodoka nayimukana se reka nza mu ndege urumva ngo baradufeka ubu nkandi nituriye mu Budage urumva nakuri imodoka mu Budage nkayizana mu Rwanda banaje mu ndege
vrema kandi ubundi twebwe twibera muri hoteli n'utubareza aya mazu asanzwe kamera. Wow, gusa umva ko abari bonashakaga kuba zandongora. Oh my god, sister nibyo nakubwiraga. Ubundi abangaba rwose. Nibo nari nkeneye nanjye. Hata wa bro. Bro sister ubundi ni ahubwo mwicemo umuntu uri mu mutware. Reka se nkwibariza wa muhungu. Yaba wowe yabo yuko maze kutwita imbwa. Ubwo urumva imbwa yarongora umuntu. Imbwa irasenganya nirongora. Ubwo se sister kankwibarize nawe. Imbwa iramutse ikurongoye urumva wabyara cyangwa wabwagwa. I'm sorry, mutubabarire twabagejezaga ngo turebe imyanyu ushingiye ntabwo byatuvuye ku mutima. Ngo basi Sister, inda zimeze gutyo no muri Amerika zibayo. Reka tunigendere. sawa batutse se. Ubonaga hari N'abatutse se ngenye. nini sawa batutse tero. Wese ko kibakuriki? Urabashege? Waruntura. wakomeje kunjyana uri kunjyana he? Aho uzabura ubwenge kugeza ryari? Ufite imyaka ingana? Uyizi? Ise ndiso. No. Uranyihakanye ntabwo tugifitanye isano. Kare kuzabaza. Umwana rutase. Ugize ngwi? Ubwo ndi papa wawe mana yanjye. Uraho mwana wa? Ende uri kwita umwana wawe? Ese ubwo uri seri? Ariko niho warumbwiye ngo umwana nagarutase. Yego ngewe na papa dukora iwanyu. Ariko uri kumva niho warubyiteye pe. Ngaha tugende nyine. Sawa. Umva hehe. Merekeza ngiye gutereta. Mbese nibyo. Ngaho tugende. Kiri gute bro? Sister none. Turashize none. How are you? Udasubiza si wowe wanzanye. Good morning. Turashize nono. Abasi n'abamukiye gihugu. Ye muhungo barashize. Bameze nk'abari budukubite kandi. Reka mbabaze. Ko mbona abakiri babiri bashize gute se? We n'uyu nguyu wabahagaritse ntago ari njyewe. Narabeshya twazananye. Tuje ngo gutereta kandi we wangiriye inama. Nose ubundi muduhagarikiye iki? Njyewe uyu mukobwa namukunze nje kumutereta. Nahise iki ngiki cyo? Nanjye namukurikiye. Ukora iki nyine? Muri ibyo ngibyo. Ibihe byitwa nguki? Ye muhungo byitwa nguki? Gutereta. Wowe umeze nk'ukiri ushaka gutereta. Twaje twabivuganyeho. Okay bro, ikiri gutinda muri ibyo ngibyo n'uburyo twashakaga. Ubwo rero umuntu turi busange uje ibyo dushaka. Ni uri bujya uri gukomezanya nawe. Okay, twagiye. Cyo cyambere kiravuga ati reka mere kuri wowe kumbe. Urabona nabonye ufite ubushagaga. Ufite inzu? Ufite imodoka? Utuye mu uhe mujyi? Ibyo bintu uri nabyo. Ibyo ngibyo byose uvuze. Imodoka irahari ndayifite. Inzu ndayifite mu mujyi w'u Rwanda. N'amasambu ye byose papa arabifite ninjye ubikontorora. Wow! Yes. Sister akubwiye niyo twashakaga. Uyu nguyu go kwihuza. Ariko mana yanjye. Reba we. Ariko rero ibyo byose babikesha papa. Ubwo no kuvuga ngo uyu nguyu ni umukozi w'iwanyu. Wow! None nayibonye n'ukuri kw'Imana. Ubundi ni wowe. Tubwire neza. Nawe tubwire neza. Nyine
ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo papa niwe urinda ibyo byose yavuze nyine ubwo uri kumva niwe babikesha atabirinze babyiba Oh my God.